hari n'undi musore ari hepfo hano ari kwivuza bamukubise komfukasiyo ku murenge ajya yitabye bamufungirana mu kagari. Ni bamwe mu bagabo batuye mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Gakenke mu murenge wa Nemba bakomeje gutabaza biturutse kuba bakomeje kugenda bafungirwa mu murenge wa Nemba nk'uko bamwe mu twaganiriye badutangarije ikiri gutuma bafungwa. Yanyindikiye nagiye ku murenge babwo mvuze gusa n'ubwo nta ritegeko barabye barabaranga bagiye kufungira ku murenge bamfungira ku murenge marama nk'amasaha atatu mu murenge. Kuko wanze gusezerana n'umugore wahise bagufunga. Bahise bari bamfunze bagiye gutelefona panda garenga injyane. Wabikorerwaga na bande umukuru umuyobozi w'umurenge wa Nemba yitwa nde Ruhasha uwo nguwo no bamuciwe 20 yari yanze kubyumva arabimwumvisha nyine. Bakomeza bagaragaza ko hataza kubaho ingufu z'ubuyobozi batari biteguye kuba basezerana n'aba bagore babo. Byaje kurangira nyine nemikura ku ngufu za leta. Ubuze ntuzasezera? Nzasezerana biteko ebanze bagiye kumfunga. Nzajya yo none sikari ku ngufu za leta. Yaje sabiza leta ntwari kujyayo. Ntabwo ni kujyayo. Umubyaranye abana bago mugore wawe. Dufitanye abana babiri. Ntabwo yakagombye gukoresha imbaraga z'umurengera ariko aho biba biri ni hasi hejuru no baba bizi nyine kuko ni hasi byose biba biri nese nk'ubume yarabizi ibyo ngibyo nyine ariko hasi twe turababona nyine aho biba biri mu cyaro. Kuri iki kibazo twashatse kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nemba ubwo twari muri aka gace maze aradutsembera atubwira ko ntacyo yavugana natwe. Twahise tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Gakenke ariwe Nizeyimana Jean Marie Vianney maze adusaba ko twamuha umwe mu bagabo bo muri aka gace bagirana ikiganiro giteye ku murongo wa telefoni. Nibura mwatubaza niba hari uwatabaje ku karere ngo tumurenganure reka tuvuge ko wenda umurenge ari w'umurenganyize hari uwaba yaratabaje nituwe twabasha kumufasha. None ikindi kumfunga ngo ndi kwanga gusezerana kanu oya nta muntu usezerana ku ngufu. Niba udashaka gusezerana ubyihorere no gusezerana ku ngufu barafunze ariko ariko ntabwo wigeze ubitubwira. Nose nawe babwira ndibaza niba urenganye turahari. Ese ni umurenge waturenganyije abantu 500 azasezanyije umuyobozi w'umurenge wacu wa Nemba harimo nk'ijana babishaka. Babwira aho gusezerana ku ngufu babireke gute kandi basezerana ejo? Niba batabishaka barabireka. Kirese nk'abayobozi namwe mubikoze mukaba bangaje gusezanya babireke. Ukurikije imbaraga z'umurengera ziri gukoreshwa n'ubuyobozi bw'aka karere ka Gakenke mu gushyingira aba babanaga bitemewe n'amategeko nta watinya kuvuga ko mu minsi iri imbere amakimbirane agiye kurushaho kwiyongeraho kugira ngo akemuke. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gakenke ho mu murenge wa Nemba. Batubwiye yuko ngo tureganiwe turegera ngo ntaho twarega niko batubwiye. Ninde wababwiye gutyo? Sosiyare yarabivuze. Iyo bakuyemo ayo ngayo y'umuntu utazwi urumva 500 sako nayo igakuramo 500 niyo badukata tugatanga n'icyatanu cy'ejo heza cyo ni itegeko rwose utayafite ntabwo wakora mu gitondo. Ubwo ngo ni uburyo bwo gufatirana umuntu wo muri VUP n'abagenerwa bikorwa b'umushinga wa VUP mu murenge wa Jari mu kagari ka Buhiza barimo kujayo kwarika bagatabaza ngo bitewe n'ibyo bita karengane barimo gukorerwa n'ubuyobozi bwa Jari. Icyo bita karengane nuko ngo bahembwe amafaranga 20,000 kuri buri dizeni ariko bagakatwa amafaranga 1,500 ya gahunda ya ejo heza, amafaranga 500 ngo yo gutera inkunga umuntu utazwi na 500 basiga muri sako yose hamwe bagakatwa amafaranga 2,500 bivuze ko buri muturage kuri buri dizeni atahana amafaranga 17,500. Ibyo kuba bahabwa aya mafaranga ngo ntago aricyo kibazo ahubwo ikibazo ngo harimo aya mafaranga bakatwa no guhatirwa gutanga amafaranga ya ejo heza bivuze ko ukwezi kurangira bakaswa amafaranga 4,500 ya ejo heza 2,000 byo gutera inkunga umuntu utazwi. Ngo noneho ibyaje kubabera kumiro byanatumye biyambaza itangazamakuru nuko mu madizeni 7 bakoze ngo babwiwe ko amafaranga y'idizeni ya 6 ngo atigeze aboneka bakavuga ko baramutse bafashe y'idizeni ya 7 amafaranga y'idizeni ya 6 yaburirwa irengero ibyo baheraho batabaza. Na n'iyi saha turagenda twagera muri sako bakatubwira yuko tugenda tukaze ejo
tugumiza twirukanka kuri ayo mafaranga turayabura ejo bundi kuwa mbere sosiyare wacu araduhamagara akoresha inama aratubwira ati ikibazo kiriho rwose tumugaragariza ko dushonje namwe murabibona n'irizuba atubwira yuko ikibazo cyabayeho ari uko akarere kohereje amafaranga y'iyo dizen ya gatatu yaje tuzuye niba haraje dizen ya karindwi sosiyare arimo atubwira ko ariyo tugomba kujya gufata ubwo dizen ya gatandatu turacyayibonye ese tuzamara kwishyurwa imibyizi 70 amafishi muri sako yagaragaje yuko imibyizi 70 twayishyuwe iyo ya gatandatu izishyurwa ryari izabiri hehe turagira ngo mudufashe mutubarize ubuyobozi bubishinzwe yabo bwa karere yabo bwa umurenge niba bishoboka rwose kugira ngo duhembwe dizene ya karindwi ya gatandatu tuyihorere muri dizene muhembwa ngahe duhembwe 2020 ariko muri ibyo 20 bakuramo ejo heza hicyatanu bagakuramo ngamafaranga 500 yo gufasha umuntu utazwe bagakuramo 500 ya sako nawe wumva amafaranga dusigarana noneho ikiduteye agahinda nuko niyo dizene ya gatandatu data rwose nubwo hasigaraga makeya nayo tutayibonye turagenda kuri sako bakatwirukana ntayo tubona kandi bakadukatira n'amafaranga bagatwara menshi cyane tugacyura ubusa ko twageze naho tubabwira tuti iyi mibyizi mugiye kutwongeza ibiri ni muyongeze kuri iyo dizene ya gatandatu twe duhembe muducyure ako iyo ngiye ibiri mutayiduhaye muyongere kuri ayo ngayo bari yangire ubwo rero n'inzara nigiye kutwigikira rwose nicyo kibazo dufite murakoze batubwiye yuko ngo tureganiwe turegera ngo ntaho twarega niko batubwiye ninde wababwiye gutyo sosiyare yarabivuze twajyaga no kumuha ikibazo twajya kukimuha akatubwira ngo ari ngo ntago tumutekerereza ngo aritekerereza niko yabitubwiye ngo aradutekerereza twebwe bavuga ko bashengurwa nuko bakatswa amafaranga yo gutera inkunga umuntu utazwi kandi ngo umwe mu bakozi bakoranaga yaraje kwitaba Imana aho kugira ngo bamugoboke bagaterera agati mu ryinyo ngo ubuyobozi bugaterera agati mu ryinyo ageze ikibazo cy'umukozi wacu kajyose arapfa icyo kibazo ejo bundi tukibajije sosiyare muri iyo nama yo kuwa mbere yaratubwiye ngo niba uwo mukozi ngo ngadafitemo ibirarane ngo bazasuzuma ngo barebe ngo niba nta birarane yarafite ngo hanyuma ngo babereke inzira ngo bayabone ibyo birarane ni dizene atishyuwe ni dizene atatanze ibirarane ni ibihe ko twari tuzi yuko ari ejo heza y'umuturage we noneho uwo muturage yagira ikibazo akaba yagenda akatwaka ibyo birarane bavuga ni ibihe bituma dukatwa buri munsi kandi hatugirira umumaro kwabajije aba bagenerwa bikorwa ba VUP niba badatewe impungenge nuko ikibazo cyabo kigiye mu itangazamakuru ibishobora gutuma birukanwa muri aka kazi mu ijwi ryabo bati nubwo twakwirukanwa ariko tukarenganurwa rwose banyirukana batanyirukana ibyo ni akazi kabo njyewe icyonzi cyo nuko rwose barimo baduhemukira nk'abantu bari bashinzwe kutureberera wa mungani wabo iyi saha tukaba dufite agahinda kameze gutya ibi byatumye tuvugana ku murongo wa telefone n'umukozi w'umurenge ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Ernest mu ijwi rye atubwira ko ngo kino kibazo cy'amafaranga y'idizeni ya gatandatu yakoranye n'inama n'abo bagenerwa bikorwa bakabisobanurirwa babikorwa batangirwa ayo gukatwa bano bahabwa inkunga y'ingoboka ya DS cyete nabo ngo bakora muri public work abo ngabo bandi bo ayo bakatwa kuri sako yo nasanzwe n'ubundi nabo abandi bantu bose banyugizwa amafaranga muri sako ku kijyanye n'icya kabiri cya ejo heza baravuze ko umuntu akatwa 1500 cyo numvise ari ikibazo gisa ngo ku ngufu numvise ari ikibazo gishashe n'ubundi ntarenze ariko hari nko bayakase kugira ngo yigure nk'uko wari ubivuze yanyegera nta kibazo turakurikirana ikibazo cyiwe nawe ku bijyanye n'ibyo ngibyo ngo ni umuntu utazwi ngira ngo wanyemerera nkaguha ni nimero z'uhagarariye umushinga nabonye nimero yawe kuri telefone ibyo kugira ngo nawe agusobanure aguhe n'amakuru nubwo ari kuvuga ngo ni umuntu utazwi ariko baramuzi bo already ibyatumye avuga ko tugomba kumuha bamwe mu bagenerwa bikorwa bakavugana kuri telefone nabo baterana amagambo kuri telefone ariko bamushinja ko ibyo bakorerwa ari agahoma munwa herezo mama nta kibazo avuze ko yaje mu nama ku wa mbere ntago tumuzi n'uwo muntu ntagakora ntago uwo muntu akora halo ntago uwo muntu akora tutazi ntagakora mba mama ntagakora
twebwe umuntu tuzi twateye inkunga ni umuntu kajyose wapfushije umuntu twiteranya nk'abanyamuryango tujya kumusura naho uwo muntu ntago tumuzi ku murongo wa telefone tuvugana na Mudaheranwa Regisi umuyobozi inshingo bikorwa waka karere ka Gasabo wungirije yadutangarije ko tumuhe igihe cy'umunsi umwe agakurikirana iby'iki kibazo bityo kikaba cyahabwa umurongo abaturage bakaba barenganurwa BTM TV mu kagari ka Buhizo mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.